kundanti manu munyenga mukisha mwisa na hawe uwumve ibyifuzo byanjye. Turabasuhuje bakunzi ba YouTube channel Bwiza TV, turizera ko mukomeje kugenda mugubwa neza bitewe n'amakuru tugenda tubagezaho. Aya nako kandi mudahwema kubitwereka mumanuka mugakora subscribe kuri video tuba twabateguriye. Kuri ubu tukuzaniye Apotre Liliane Mukabadege. Nyuma y'amakuru menshi yagiye ahwihwisa, bamwe bani babivugeho rumwe, kuba Apotre Liliane agiye kuba yakora ubukwe n'undi mugabo. Byavuzweho amagambo atari make cyane, bamwe bakavuga ngo aciye nk'amabera, abandi ati nta kidasanzwe, abandi ati ntabwo byari bikwiye umuntu nka Apotre Liliane kuba yatandukana n'umugabo we akongera kuba yakwishumbusha undi mugabo, dore ko byanavuzwe ko yaba ajyanye umugabo wundi mugore, ariko nabo bombi bagize icyo baza kubitangazaho. Ariko si ibyo hanini tukuzaniye kuri ubu ngubu. Icyo tuje kukubwira ni uko Apotre Liliane ubu ngubu yamaze kuba yakorerwa ibirori bya Bridal Show. Apotre Liliane kuri ubu ngubu aritegura kurushinga n'undi mugabo nyuma yo gutandukana byemewe n'amategeko, mubyumve neza, hamwe na Apotre Bizimana Abraham. Abamaze gutandukana mu buryo bwe n'amategeko, ariko kuri ubu ngubu akaba agiye kuba yarushinga n'undi mukunzi we mushyashya bafitanye amateka. Nimvuga amateka wumve ko ari amateka, dore ko bamaze imyaka igera ngo muri 25 baziranye. Guys, ntabwo ari imyaka mike cyane, imyaka 25 ziranye n'umuntu buriya koko muba muziranye. Tukwibutse ko kandi Apotre Liliane ayobora itorero Umusozi w'Ibyiringiro mu Rwanda, rikaba riherereye muri Kimisagara. Akaba agiye gushakana n'umukunzi we mushya witwa Ndahimana Jean Bosco w'imyaka 47. Bafitanye amateka akomeye, uko nahere hejuru mbigarukaho mbibabwira. Itariki y'ubukwe bwabo yari yasa nk'aho bayigize ibanga, ariko kuri ubu ngubu bakaba bisa nk'aho byegereje, dore ko iyo watangiye gukorerwa bino birori uba wegereje neza, nta gihe kiba kibura kinini, haba habura ibihe by'ibyumweru kugira ngo ubukwe bube, dore ko guca imbere y'amategeko ho tayari byarangiye. Aba bantu bari tayari, dore ko banyuzemo mu mwaka w'ibihumbi 2017, umwaka urashize wose banyuze mu murenge nk'uko dukunda kubyita, bavuye gutera igikumwe nagwa. Suba ryiza naremewe, ntabwo nifuza yuko dutana, kukwibagirwa n'ukwibura shaka kuba iruhande rwanjye, wanabikiye uru rukundo. Iyi ngiyo yari YouTube channel Bwiza TV, tugusaba gukora subscribe maze ukazajya ubonera amakuru menshi atandukanye, ari no kandi tuzakugerezaho n'ubukwe bwa Apotre Liliane, ari nadukomeza kugukurikirana umunota ku munota uko byifashe. Kugeza kumpera z'ibihe.